maze distance mubanze muyikure hagati yanyu mwegereze sha mwegereze aho ngaho banze umwegere utya uyu nanjye nda profise nihaye promosi ariko mwana yanjye n'abantu b'abahanga ba muri iyi si ngaho sha umubwire uti ndagusaba kugotomera gusa nugera nka gatatu ntacyo biza kuba bitwaye dore agatebe mugabo mwiza jambo agatama kamwe karagatabwa buri umugabo n'uwagutomeye agira nka gatatu uwiteka agahimbazwa maze abari aha ngaha bagira ishyari ntibatanga amashyi ariko byaba ari byiza bakanezererwa nta cyegeranyo kigeze gikorwa cy'abantu bahaniwe icyo cyaha na n'ubu iyi saha jana ongera babiguruke mu byiko nkubwire mwitegereze gatoya nagusekera uzabona fosete niwitegereze umanuye gatoya uzamubona na matara yamutatse impande zombi uzayarinde gutwuba mfura ya data bituruka mu gutamira ngaho muhago tujya bafite ubwitonzi mugira ngo barabirepese ariko iyo bajyaga serena ntimwabimenyaga n'iyo bajyaga ku gisenyi ntabwo mwari kubimenya babikoraga ubwabo bakagenda bakatishije bagerayo bamara kubikora neza bati ibintu bizabasaba mu giswahili kiyasi ni ku buzima bwacu ahasigaye inyoni ibisiga n'abamarayika bigakora karasisi mu ijuru mu kirere abatazi gutanga amashyi ngo ryaba ari ishyano rwose bakiri ibyo wavuze
Uraza kumenya Oliva ninde, uraza kumenya umwari ni uwuhe, uramenya uwo Uwiteka yasize amavuta ni uwuhe, uyu mukobwa Oh, man.
gatoya ariko mana mwihangane rwose niba hari ikintu satani yazanye muri iyi si n'amasaha aragatsindwa tubimenye dushaka byose bitagenda neza reba hano ndebe ngaho kazamure none se mbigenze amashimishe basabye nabo nubwo wakunda ibyiza amasaha ntiyabyihanganira mujye mwihangana ntabwo ari njyewe ni wa mwanzi se ikibi arakanyagwa ariko tugiye kuzagira igitondo kitazagira umugoroba abahanzi muzahora muririmba iteka nukuri iyizere oya iyizere iyizere imfura ya data tambuka gatoya maze rero twaraha se yakurekuye ari nyumva neza nta wundi muntu urimo kubyumva reka mwihangane reka banze mbasabe iyi foto yari nziza ariko mu ndangagaciro y'umuryango wacu mbere y'igihe si igihe na nyuma y'igihe si igihe ahubwo time is money data ngiyi inshuti y'umutima wawe nguyo mwahoranaga iteka muganira byose ariko si igihamya neza yuko ariko bizahora na nyirasenge yari umukobwa tambuka umuganirize nibishoboka azagusura gusange ariko bizaba bisigaye bigerwa ku mashyi ibindi bizaba ari mesaje birimo musuhuzanya bucece abanza nkatambuka nkagutumikira ko twebwe iby'iwacu bigira protokole uyu musaza we bamumenyeraga byose bagasangira byose ageze aha ngaha asize inyana ataza kuva aho yonehesheje abaturanyi umwana wa mama akazi wakoze ni keza igende ndahagusigariye ubundi nta mwana usigara avoma mumumbira amashyi arimo murabona ntabwo wari umenyereye kuza mu ruhame rw'abantu bangana gute wawe muri rwabo biva ibi dukora birasanzwe mu muco umuryango wa abizi yaremye waje hano urangajwe imbere n'umugabo witwa Cameroon baza kudusaba kugira ngo ujye mu muryango wabo agusabira umuhungu witwa bizere myejama yuko umunsi none Cameroon hari icyifuzo wari umpaye mu kanya nagira ngo ngusabe wigire hafi hanyuma nkugezeho ubutumwa wamusabye hanyuma nawe wabutumye nawe umutumikire ukuri imfura Oliva umurerwa Oliva wasabaga ngo uyu uyu nawe wari intumwa y'umuryango kuko nanjye nari intumwa y'umuryango ariko ndumva uwaje uje gusaba uramubonye nawe uramusubiza aho uba mbanje kugushimira wowe
twaganira amagambo meza magambo y'ubupfura magambo yo kwizera Imana wampaye umugeni utanduje kandi najya nshimira umuryango ko warize neza karera umwana w'umukozi w'Imana akaba ari uwari buri munsi nabo najya kumuhamagara jambari aze hafi hano ababyeyi nongereye mugenda kuko bariya turakorana muri media barabizi ibyo nkora ni inyungu zabo twibutse yuko iyo tugeze aka kanya password mu mafoto ni smile naho abaza kuba biteguye byinshi barabibona nugera ahangaha uraza guhindukira kamageshi urebe hariya ndakubwira uko tubigenza oya hindukira utse kandi ntukure ibirenge kuri tapi Vert. Ariko narize we. Bari yemerera uri kureho gato ariko ubundi ibintu byamaze guhura hindukira utya umvuko witekagira neza. Oya hindukiza igice cyawe cyose. Uko mpagaza bari kubigenza. Nuko rada. Jama nawe hindukira utya amaze wintebe. Jama. Uyu mukobwa uzirikobe cyo ya data. Uyu mwana uzira umwanda. Uyu uzaguhora uwo muzahora n'iteka akaramata amaze uwiteka akaba hagati yanyu. Jama, rambura amaboko yawe utyo rwose wumve uko ubigenjeje uko ubishaka maze Oliva yigwire mu gituza azatoramo by'iteka. Ikiswa akaramata ntimuzigere mutandukana. Manura gatoya nawe mugure musha. Mubwire uti sweetheart nzagukunda by'iteka kandi uwiteka azaba hagati yacu. Mana yasinziriye koga ya papa. Mama. Uri umukobwa mwiza uri. Nk'iki gisubizo cyo gusenga. Ntiwigeze useba. Kandi wasengaga ubudasiba na saa cyenda ntusinzire kugira ngo uzabone umugabo utazigera kugora. Urarize mama. Iri bibi. Rira mama. Rira nta mukobwa utarize. Ubundi se byaturuka he? Ngaho hindukira gatoya ugera ureba ahangaha mubwira guhereza ikiganza maze wa mugabo nabwiye yuko uyu munsi tuza guhindurira izina akwegere gusa yigere hariya ngira icyo mwisabira wowe witonze Oli tuvugishije ukuri hagati y'aba bagabo bombi best man wawe ni nde aha yasoma none sunda ngita best man wababikuye hehe wihangana uyu munsi wenda nabivuga mu gifaransa gusa kuko je n'ntoza byabindi ntabwo nyizi cyane ngaho muhereze witegereze urusumba izindi umenye neza ko ari umukobwa usumba abandi bose ku isi yose ngo uyu mukobwa utazigera kugora ngo uyu mugore mwiza maze witegereze musumba zose gusa na kimwe gusa n'ujya kubikora uzamura ikiganza kigeze juru gatoya kuko nta wundi wo gupfukamirwa yazicyo ntabwo uzi ikiganza reba ikiganza cy'umukobwa uruta abandi bose ku isi yose maze aguhereze gatoya kandi n'ubundi maso witegereze musumba zose aracyari muri training nuko rata amashyi menshi cyane akumbuye amashyi menshi cyane n'iki cyubahira guhaye nk'uyu mugabo mwiza bibiri bivuze biki bagabo mukunda abagore banyu Oli uramenye icyo bibiri yivuga uzagandukira umugabo wawe utazigera umugora by'iteka ngaho nakugwe mu byanyu umushimire neza umwizeze neza kuzamubera kwa mama w'abana uzamubera nyirakuru w'abuzukuru kandi abazagusanga twese uzatwakire uzaba umugore mwiza mukiye ntambashyi menshi nari musabiye ikirire mu bantu bari ahangaha wumva akwiriye guhabwa awards akaba ahabwa ishimwe imbere y'abantu bari ahangaha kandi natambuka baramuha amashyi menshi ndabizi
mumbere bamanuza natambuke natambuke yihuse bamuhe imana ye mama confiance shangazi warakoze utambuka baguha amashyi menshi cyane nk'ayo bajya baha umuntu utambutse mu gihe gikomeye nk'iki ngiki wabaye masenge muzima wabaye isenga mwiza warasenze ntitwaseba senga asante sana wabaye umubyeyi mwiza nta mwanya kongera wice gatoya da aba abongereza baravuga ngo no time to lose ziririmba nabi naho imbwa zo ziraboroka ayo masaha aragatsindwa agaragaza abanyabyaha amasaha y'imbwa zirira urababaza ngo nisangapi ngo nta masaha y'imbwa zirira oh abapagani babaho nabi mama Ivona reka ngusabe nawe wihuse ahangaha ntabwo ndi buvuga kazamura abahanzi bagire kuko nta n'umwe uhagaze bose baraza kukakiriramo gukiranzakoe kubikurikirana byaka igihumbi iyo kataragerwaho nkaririmba mbere kuko ni konzi konye ndirimba nawe mukurikira